TV nitwa Jean Damascene Ngabo y'Imana, the creator of Damu Show TV. Damu Show TV turi hano kubafasha byinshi bijyanye na technology. Ibibazo byinshi tugira nabyo yaba muri telefone cyangwa machine, waza kuri YouTube ugasarchinga cyangwa ukareba Damu Show TV, ugafungura ukajya kuri video zacu. Ndetse ugakanda na subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona byinshi byiza. Tekinoloji utubazo twinshi dugura natwo, yaba ari telefone, programa zazo cyangwa mashine, ibyo byose ubisanga hano kuri Damu Show TV. Ikindi kibazo wagira kitari mu byo twaberetse, wakanda comment tukazakivugaho ikindi gihe cyangwa tukakigusubiriza uciye kuri Facebook page yacu, uri busange link muri description hasi, ndetse na group ya WhatsApp wajya ubaza ikibazo tukakigusubiza, ukajya ubasha gusubizwa utiriwe ujya hanze gushakisha ababigukorera, ndetse bakaba baguca n'amafaranga kandi wabyikorera uri iwawe. Mukande subscribe mujye mubasha kubona amakuru meza ku gihe. Turabakunda cyane, mwajya mudukurikirana tugafatikanya mu bumwe vision technology, tubakira ejo hacu heza hazira umutekano muke. Wajya ureba video ukareba uburyo tubikora, ndetse nawe ukabisubiramo ukabikora neza. Waba ufite ikindi kibazo gitandukanye n'ibyo wabonye ukatubaza tukagusubiza ibintu bitandukanye. Hamwe muri vision technology tukubaka ejo hacu heza afite umutekano usesuye, ndetse n'ibikoresho byacu bitekanye bifite umutekano mwiza, ndetse bitekanye neza. Mu gihugu byiza tubafitiye n'utundi dushya twinshi dutandukanye twa tekinoloji, ndetse n'ibindi byinshi byabashimisha bitandukanye, ndetse n'izo komedi n'imiki byose byose bihera kuri tekinoloji. Murakoze, mugire ibihe byiza, turabakunda cyane. Wakanda subscribe ukajya unalikinga video zacu mu gihe zigushimishije. Mugire ibihe byiza, turabemera cyane.